ikintu nabwira umukobwa ukiri isugi namubwira yuko nyine na gikuba cyacitse uzise ikintu nshingiraho mvuga ko abenshi bagenda atari amasugi ni uko umuntu ashobora gukora ubukwe agashyira amezi abiri ugasanga arabyaye ntikiba kigaragaza ko yabikoze mbere yego nabyo birashoboka ariko ikigaragara cyo ni uko abantu bashaka ari amasugi ni bake reka dufate 50% ku ijana n'indi 50% kuko n'uwo mubare ni munini ku bashaka atari amasugi no ku bashaka ari amasugi reka tubigire 50-50 ibiganiro byacu n'ibigaruka nk'ibisanzwe kuri Sky Post TV buri munsi ku wundi tuba tubafite agashya ka buri munsi ni muri urwo rwego rero ubona turi kumwe n'umukobwa ukiri mutoya ugiye kutuganiriza ariko tutarajya kure aho dukurikiye nize kuhakana ugiye gukanda kuri subscribe kandi wikunukana like ndetse ushyire na comment niba ikiganiro cyakunyuze kandi nubwo cyaba kitanakunyuze nabwo tuhita tumenya icyo gukosora umunsi utaha uyu mukobwa uramubona rero twaha ikaze kuri Sky Post murakoze cyane amakuru y'inaha amakuru ni meza tugasanga no muri Kigali uyobora muri Kigali imihanda ya Kigali bimeze bite imihanda ya Kigali ni neza cyane amazina yanjye nk'uko cyagenda nababwiye ubwo duheruka gukorana ikiganiro amazina yanjye ni Irakaze meze neza rero meze neza cyane ariko Kigali ngo ibintu bimeze nabi ku rundi ruhande ntabwo ibintu byoroshye abakobwa nabonye muri ino minsi haba ari ku muhanda ari kuri social media baravuga bisanzuye bavuga ibyo bakoze ibyo bariye uko baramutse uko biriwe cyane ubibona ute buriya ni ikigaragaza ko igihugu cyacu harimo freedom nta n'igihe utekereza ko hazamo no gutandukira se buriya hari igihe mba mbona nyine bikabije rimwe na mukabona umuntu avuze n'ibintu nawe ubwawe kupfuka mu maso cyangwa se ku rundi ruhande hari n'ababishima n'abipfuka mu maso ntabwo abantu bose bareba ibintu kimwe mu muco nyarwanda kera turabizi habagaho gushyingira umukobwa ababyeyi bakamujya inyuma none n'ibyabagaho mbere by'imiziririzo ku mukobwa ngo yashyingiye ngo ari isugi yashyingiwe atari isugi ukumva ngo bamusenze ukumva ngo ni ugusendane niyo mvuga bakoreshaga ibyo urabizi ndabona ndakeye kuki umaze kuba mukuru nakuze mbyumva mu mashuri wasanga warabyize ndumva narabyizeho ariko ibyo ni ibintu bisanzwe biri mu muco twakuze tubyumva biri mu bintu biranga indangagaciro z'umukobwa hano mu rwanda nanubu se ubona ariko bimeze ubu ngubu ntabwo ari ijana ku ijana yego ntanu ushobora kubyemera ndakeka hari abakibikurikiza bitewe n'aho bakomoka ariko iyo tugeze muri kigali uba usanga ari ibindi byagorana ibindi bintu gushaka kuvuga iki sha ntabwo nkeka ko ibyo bintu bakibikurikiza ibintu bijyanye n'umuco umuntu ahubwo asigaye yifitiye umuco we ku giti cye buri muntu n'umuco we nk'ubu ngubu nshobora ati era ati waramutse wasugiwe bansubiza ute ku giti cyanjye nagusuhuza nagusubiza numva nishimye cyane rwose ariko bitavuze ko hari n'undi ushobora kubibwira mukamwabipfa hari uwo bibwira agahita avuga ati zengewe urambwira urandamutse ngo ni isugi azuranye ati isugi urabona iwacu baroga nk'iyo mvugo witegeza hehe buri muntu nyine agira uko asubiza icyo kibazo bitewe n'uko abitekereza ariko ndabizi ko hari uwo ushobora kubibwira rwose mukaba mwana bipfa mugaserera cyane kuvuga ku ruhande rwawe barumva uti njye ndumva ntacyo byabimbwiye ariko se ubona ari iki kibitera kujya mu muntu ati abijyana kure ahita abisubiza mu muryango aba yashyiraho ati mbese ngo ndiye isugi iwacu bararuka ubona biterwa n'icya nini ahanini biterwa n'uko mba na sosiyete iba yashyizeho abantu puresha ukumva ko kuba ukiri isugi hari ibintu byinshi wacitswe sosiyete itwereka yuko kuba umukobwa akiri isugi muri jenerasiyo hari ibintu byinshi aba ahomba kandi ndakeka ko mu by'ukuri nta kintu na kimwe aba ahomba tugarutse inyuma gatoya ashobora kuba
akakanya tumukumwa isugi ntanabyumve eh we kubga umva isugi yo tuvuze isugi umukobwa isugi wumva iki ukuntu ngiye nshobora kudefinisa isugi numuntu ubutarabonana numugabo ubonana gute batararyamana eh abukuryamana numugabo sinzi wabisona cyangwa umusore umukobwa nyine utarahura n'undi muntu nyine badahuje igitsina yego nubwo buryo mbyumvamo hari ahantu nari nasomye ivuga kuri ibyo bintu babisobanura neza bavuze ko bisobanuye ko kuvuvutse nta bisobanuye ngo kuvuvutse nta muntu mwigeze mubonana ngo apfundure agaseke k'umukobwa ukugeza igihe ashatse umugabo byemewe n'amategeko ahubwo agaseke ibasha kuvuga iyo bavuze agaseke icyo baba bashatse kuvuga iyo bavuze agaseke nyine baba bashatse kuvuga umuntu nyine ukiri vierge ukiri isugi ndakeka aho ngaho kuba agaseke nta muntu wagapfundwa nta muntu bari bakora imibonano mpuzabitsina nyine ubu utarakora imibonano mpuzabitsina mu kinyarwanda ubu dukomeje imbere none hari uwari uvuze uti usanga ahanini biterwa na pressure ya sosiyete ntabwo twasobanuye neza pressure ni sinzi niba utari kubyumva nyine pressure ikigare abantu duhura nabo mu buzima bwa buri munsi abantu tubana aho tuba abo duhura ibyo twirirwa tureba ibyo nabyo bishobora kukumotiva sinzi kugenda usaha nk'aku bwawe turetse n'iyo pureshaya ya sosiyete ku bwawe uramutse ushatse ukubaka urugo rwawe ukiri isuki urumva umugabo wawe wabyakira ute wabyenda wishimye wakumva uhangayitse wakumva ufite impungenge wagenda umeze ute kubera ko nkunda kuvuga ngo umuntu mu buzima bwe agira amahitamo n'ukuntu atwara ibintu njye n'uwo tugiye gushakana dushobora kubyumvikana nkamubwira ko tudashobora kuryamana tutari abana mushobora kwishyiriraho inuzi ya kondisiyo mushobora gushyiraho kondisiyo mukazemera naho kubwe wumva mubaye mubanye noneho ubwo busugi icyo bufite wumva ari nk'iki special wamushyiriye ku bwanjye numva nta bintu byadanje ni kimwe n'uko wagenda n'ubundi ntabwo simbizi mu muco wacu bumva ko kuba ugiye wenda uri isugi uba wenda witonda ugira gute rero urumva iyo ushatse umugabo uri isugi bigaragara neza kuri we ariko kuri wowe cyangwa ku mugabo bizi abagabo ukuntu babitekereza harimo n'abagabo batabikunda ubwo byatumvwa n'umugabo uko ameze abagabo batabikunda byo birashoboka n'abasore harimo batabikunda akaba yagwa ati niba utekereza kuzaza wanjye ukiri isugi nushaka kubyikuramo hakiri kare cyane rwose harimo abantu banabipfa harimo urugero waduhaza hari couple nyinshi zipfa ibyo bintu kubera ko umukobwa yanze ko wenda baryamana batari abana ugasanga birabatandukanyije ariko muri make n'ubundi mba mbona yuko nta n'urukundo ruba ruhari kuryamana mbere se ya mariage nose umuntu ushobora kwanga kwemera yuko mutaryamana mutarakora ubukwe urumva n'ubundi ngo hari urukundo ruba ruhari nta rukundo ruba rurimo kimwe n'uko mwaryamana kandi ubukwe bugaho nabyo birashoboka yego ndakeka hari urukundo ibyo byose byakorwa bitakorwa ndakeka nta kimwe cyabihindura urukundo rwihanganira ibintu byose rero ubwo iyo umuntu agukunda ashobora kwihangana agategereza ariko hari n'abashobora kubyemerera ngo bakabikora batarakora n'ubukwe nabyo birashoboka ariko se tugerageje naho wa mugani ugeze kuba ati aho igihugu cyacu kigeze naho abantu iterambere rigeze kuri gukoresha imbuga nkoranyambaga umuntu yavaga Nyamasheke akabika bigoye ko yamenyana n'umuntu uri hano i Kigali wowe kubwa ubona kuri iki gihe mu makobwa wenda bashyigirwa amasugi ashobora kugenda ari nkangahe ku ijana
uzise ikintu nshingiraho mvuga ko abenshi bagenda atari amasugi ni uko umuntu ashobora gukora ubukwe agashyira amezi abiri ugasanga arabyaye ni ikiba kigaragaza ko yabikoze mbere yego niyo ndatari y'umugabo nabyo birashoboka ariko ikigaragara cyo ni uko abantu bashaka ari amasugi ni bake reka dufate 50% ku ijana n'indi 50% kuko n'uwo mubare ni munini ku bashaka atari amasugi no ku bashaka ari amasugi reka tubigire 50-50 none twafate bino nk'abakobwa baraciye mu ma interina bakaba mu makaminuza hose nk'abariya ugiranyije bariya baba baraciye mu mashuri benda amasegonde na kaminuza na wa wundi none wibere pira mu cyaro wenda aho ngaho twatuvuze aribwo buzima yiberaho nkaho ushobora guha amahirwe kuko yagenda afite ubwo busugi ni nk'abanga nabaye ntago abantu bose rega ntago narengiye kubivuga mu mvugo mbi ngo ntago ari ibirara kandi ntago nanone navuga ko abantu babikora bari ibirara nk'uko nabivuze iyo uri hejuru y'imyaka 18 uba uri mukuru uba uzi icyiza n'ikibi uba ufite uburenganzira bwo guhitamo ukuntu utwara ubuzima bwawe rero igihe cyose wabikoze wabitekereje ariko biba bigoye ko abantu biga mu makaminuza segonderi birashoboka segonderi umuntu aba akiri umwana ataha mu rugo ahubwo kaminuza biba bigoye n'ubuzima aba ari hatari kubaho ukeneye sitire ukeneye ni ibintu biba bigoye ariko bitavuze ko nabo haba harimo abo bantu nyine bashobora kubyihanganira ubuzima bugoye gute noneho ku buryo bushobora gutuma wiga muri kaminuza ubuzima buba bumugoye ingero zigaragara ingero se gute tuvuge nk'abiga mu makaminuza y'amaleta cyangwa se na pirive byose abiga mu makaminuza y'amapirive oya reka tuvuge muri rusange umuntu wese wiga muri kaminuza ubuzima buba bugoye cyane aba akeneye guhindura ibisuko aba akeneye kwambara imyenda umuntu wese udashoboye kuba mu buzima buciriritse nyine abasha gusporuta urabyumva ko ashobora gukora ibishoboka byose kugira ngo nyine abone amafaranga ni kwa kundi nyine ashobora kugenda agatakaza n'ubusugi kugira ngo abone amafaranga ariko bituzagura muri topiki itaha nyine kandi umuntu wamugana ashobora gushaka na shuga dadi kuko kamupangira ashobora no gushaka shuga dadi kandi cyane cyane abakobwa biga mu makaminuza aba bafite reka tuzabigaruke mu kiganiro gitaha bigaruke w'ubutaha sina tugana ku musozo ni iki wabwira abo bakobwa kwitwa ngo njye nabisugi ngo iwacu babaroga ni iki wababwira mesaje ikintu nabwira umukobwa ukiri isugi namubwira yuko nyine na gikuba cyacitse bavuga gute na nka yaciye amabere nayo nta kintu nyine yahombye nyine mu buzima yicare nyine atuze igihe azumva nyine bimurimo aba ari bwo azabikora bitewe n'uko yapanze ubuzima bwe okay ndakeka ari ibyo utabufite nyine nawe ubwo nakomeza ubuzima kuko nawe ntanga yaciye amabere ni ubuzima bwe